Ngiye gutegura igitaramo muri arena cyanjye. Ari nayihe? Arena hano mu Rwanda. Ndagazwe njya kubwira ibintu ukagira ngo ndi gukina nawe, ntabwo ndi. Hmm? Ngiye gutegura igitaramo cyanjye muri arena. Sawa cyane. Nizere ko uzanshyigikira. Uyu mwaka se? Uyu mwaka. Oya, sérieux, sérieux? Ariko Nari nzi ko ari twari rya, erega ujya utarapotinga ukambwira nk'ikintu ngo ngiye kugura indege, nkavuga nako yamara ibintu nawe rero. Ariko rero uri umusazi. Wenda. None se Nanjye ntabwo indege si abasazi, reka turamenyana. Kuba umenye se shaho ni inkuru. Baratujyana, ariko ibaze iyo foto batujyana bakakujyana. Anyways, uri gutegura show biri sérieux mu Rwanda mu gita Yego. À part yuko ufite tuba muri Europe? Nyuma yo kuva Europe. Uzakora igitaramo mu Rwanda? Yego. That's nice. Reka ndi ya mpano, hari ibintu abantu rata mukomeze munyikundire, mureke abantu ngo ibiki ibiki n'ibiki n'ibiki. Njyewe ndi wa boy ya mpano. Utundi tubazo tubaho ni utubazo nyine tw'abantu, nk'uko buri wese ahura n'ibibazo. Gusa ngiye kubaka system itandukanya ubuzima bwanjye bwite, itandukanya akazi kanjye, kandi mu by'ukuri ngomba kujya ngenda afite abarinzi kubera ko banangonga. Nagize abanzi kera, naribazaga ngo ninde muntu unyanga. Enye. Ubwo nibwo ndi no gusobanukirwa inkuru ya Yesu. Wajya kumva ngo ari ibyo. Bati bayuda bari abasore 12. Nibwo ndi gusobanukirwa, rega abapampe bari abapampe. Ndi mumukubite.